Abakobwa se noneho bari hano, Mana yanjye, bataza ngo bakire umuntu. Sha, amafaranga ya boss ngiye kuyakuramo n'ubundi, niyo hahandi ngomba kuyakoreshamo n'ubundi. Ntabwo uzajya mbwira ngo muhembere abakozi nkaho ngewe ntari umukozi. Nze mbanze nyaca umuzizi. Ntabwo nagaranga. Karibu kiriya, iminsi myinshi. Iminsi myinshi. Twabuze, ni meza twabusera. Mukozi. Ni meza. Iwawe. Warabuze. Yarabuze, nari nagiye gushaka amafaranga, ubu nyine ndayabonye. Ndavuga reka ngaruke aha ngaha mbasure, baranze guca ku rugo. Nawe urabibona umuntu wese ubireba. Ndabona umeze neza, nta kibazo. Ah, meze neza, ariko nawe umeze warabyibushye. Umva, ntubibona nyine, ni iby'iyi minsi. Ewana kabisa, ndabona umeze neza. Voilà, voilà. Ni byiza ku bantu bameze neza. Ese murafata iki? Ah, nta kibazo, ninze nteka mbanasha, nta kibazo, urakonje. Okay, tuzanire. Ah, njye nta bindi, gusa nyine nabonye umunyakiraro, umukobwa w'uvuga ngaho nyine nari Uyu ngubu ugomba gufatwa neza kuko maze iminsi itatugera. Aba nta kibazo rwose, bisubise ko ntajya ngorana, nta kibazo rwose. Ni kare. Iyo rwose natumye. Cyitabwe neza. Kabisa. Umusheri wanjye yaje. Iyo ah yambi. Yambi. Amakuru? Makuru ni meza, iminsi myinshi. Ariko wowe kuri urushyuha cyane. Wowe ushyushye uba ujya he? Ewa. Ahubwo wowe waturutse. Bitungana rero, si umushyitsi aho yaze Oya, nibwo mutuze wibutse. Mutuze, nta kibazo. Ehe. Mwese muri abashuti banjye, ni mutuze, mutuze rwose, ntugire ikibazo, mutuze, mutuze. Meze neza, ndabibona rwose wanakiye. Uyu mukire tuziranye kuva cyane, nawe munkuraho gutyo gusa. Yego ko Mana, urava mu nzira. Oya pe. Nutava ku neza urahava ku nabi. Ntabwo ndusha ibiro, mbabarira, ni umukire wanjye, tuziranye kuva kera. Umukire wawe se kuva ryari? Yego mani. None se hari ikindi kintu kindi umuntu abazanira? Oya, urakoze cyane, gutyo birahagije. We genda, turamwiyakirira. Kamwiyakirire sha, amaze igihe kinini ntakubona. Nta kibazo rwose, nta kibazo pe, biba bimeze neza ariko. Umva cyane. Ahantu hanyu rero ngewe narahakunze, hafite view nziza. Nuko njye nari naragiye mu Burayi. Naragiye mu Burayi, maze igihe kinini. Ubu naragiye mu Burayi, siko nsigaye njya no mu Burayi. Murakoze. Yewe, narababwiye amafaranga yanjye, ubundi amafaranga yanjye Nawe ngira ngurira akantu rero. nayagize yakoze. Ngurira rero kandi nanjye ushake ukuntu nzaguherekeza ubutaha. Ngurira akantu. Uzamperekeza? Yewe, akantu kararyoshye kabisa. Uranywa? Kuva kera ko. Ntabwo nyinywa byeri, dore zarananiye. Nsigaye Ntabwo nywa ubona uri gufite mitsingi. Reka, nsigaye nywa agafanta. Ah, nta kibazo, ugenda uyifate, genda uyifate, bitwaye igihe. Ewa, nta kibazo rwose, nta kibazo, uragenda ukazana. Reka njye kukazana, ahubwo uwagumye akuganiriza ntugire Wenda irungu. muganirize. Ah, mukuru meza kabisa. Neza, kwitishima Imana kubatsa amahoro. Ewa, nimeze neza, nta kibazo rwose. Buriya tuba dusharanye nawe, ngira ngo urabibona. Wowe uzanjyana nanjye ubutaha rwose. Umva, keya aba ari zose hano, twakira abakiriya neza, tuba tugomba no kubitaho. Ah, okay. Arabizi rero, arabizi kuva kera, nawe niyo mpamvu ava n'imahanga akaba. Turi aba mbere pe, ahubwo ujye utwakira n'abakiriya benshi. Ubwiwe n'iki ko n'ibikoti byari bishyushye? Shamba, izuba riri hose, we ntiwaryumvise? Ewa. Ibintu bimeze nabi. Ewa, sha, ewa, aranyemeje. Sha, umva ye ntawe. Ewa, ndacyakoze pe. Wowe ku mafaranga y'iwacu si Burayira? Akayo se Yo ku ayo mafaranga y'iwacu i madorari Burayi. namenya kuyabara, oyama mu manyarwanda. Uri umunyarwanda? Ii. Ntabwo ushaka 20 y'amadolari? Ariko reka, ntayo nshaka, ubwo sawa namenya nyakoresha. Muri 100 se? Oya, ntabwo nshaka amanyarwanda. Akira kabisa, akira, akira, akira. Ntureba ubundi rero nari narabuze. Umva, ubu nkoreye surprise, ubu nkoreye surprise. Surprise? Mba mfite utuntu n'utundi, mba mfite utuntu, amafaranga nyine afite. Ubu njye nsigaye mfite amafaranga, narakize, byararangiye. Ubwo rero ugomba no kuzasohokana, dore ubu ntabwo aba abiheruka. Nzakujyana ahantu ku kwezi, uriya ibintu biba biri mu isanzure, urabona biri mu Ubundi isanzure. wowe nari narabuze, kora hano. Nawe nzakujyana. Ntuzajyane n'umukobwa. Kubera iki? Ndyoshye mbaze nkawe nitonze gake gake. Kugera ku nyota. Kugera ku nyota. Wow. Si fanta yawe wagiye kuzana wayibonye? Irahari. Wayibonye? Nayibonye, irahari. Njyewe. Mbese ni inzoga? Tuva ngaho. Oui. Panache ntabwo ari inzoga, nanjye ndayinywa. Nabona fanta. N'amaji gusa. No, si jus. Oya. Igiye gukomanya nyagasani. Mbaze. Mbese Na ugiye nywa. Mbese we ntabwo unywa, we ntabwo. Oh. Wewe ntabwo ucyumva ku nzoga. Oya. Uretse ko mu kanya hano umuntu amaze kugura agafanta. Ntabwo umubiri ndumva ameze neza, nta kibazo. Okay. Ndumva ari sawa. Naguma nkuganirize tugukumbe mbete. Uri kumubona ute se umuchéri wanjye? Njye ntabwo nkinywa, nta nubwo nkinywa ibiyoga nka kera. Ngashyira ngo no ku gafanta. Nta kibazo, nako nasoma. Ubundi ibi byose uzabireke, ubundi uyoboke agafanta, uzi ukuntu karyoha. Nzanywa akayoga gake gakeya, wenda iminsi igenda yicuma, ariko n'ubundi bizaranya nzimaze, bizaranya n'undi byo kuzinywa cyane, n'ubundi mbirese. Ewa, meze neza cyane. None se ko nta andi makuru mwamumpa aha ngaha, biri mu buki? Amakuru se, amakuru ajya ubukene wabwisha abantu. Turaza kujyana mu rugo se dukine? Dukine gute se? Aha ni amakuru ufite. Dukine? Ubukene bumeze neza. N'amafaranga mfite. Nawe umuntu aba akwikundira, warangiza ugafata inzira ukigendera. Nawe umuntu aba akwikundira, warangiza ugafata inzira ukigendera. Ese ugira nankunda? Yego. Ese warambwiye ko Mba numva umutima wenda guturika. Niko ugira nankunda? Yego, cyane. Ngiye rero, buriya umuntu nkunda ngiye byose ndimusakazaho. Si ubundi. Ngiye nanjye mpita mwereka urukundo. Mbese kuba waransize ukigenda. Ntabwo nagusize, reka nica amande. Reka nica amande, nica amande, nguhe nanjye ngusubize, nguhe mu madolari. Pfa kuyama nubwo ntayazi. Nayo ngayo, oya, reka nguhe mu madolari, bataza kugurisha bakakwiba. Urabizi ko banyiba. Bakwiba. Ahubwo akira aya ngaya wenda. Ameze neza. Meze neza, nta kibazo. Wowe? Shana meze neza, nta kibazo kabisa. Iyo mu mahanga iwanyu biba bimeze? Iyo bimeze neza cyane. Ariko nanjye ushaka wazanjyana. Kujyana ntuzubona ubutaha, none ntabwo nzaguseka. Ese wowe wameze ute kuba wacecetse? Ameze neza. Oh, ndashimira. Aba yiraka. Aba yirakaje kubera iki? Haba habaye iki? Mu mbarizi. Hmm? Haba habaye iki? Ikibazo. Ah, okay. Ndumva ari sawa rwose. Nanjye meze neza nyine, ntabwo nari kugenda ntaciye aha ngaha, nubwo nari nkomeje urugendo. Nari mvuye i Dubai mu mahanga. Ndavuga nti ariko ngomba kuruhukira aha ngaha. Ariko ubutaha nuza uzanzanira Ariko agatelefone. Nanjye urankama. Gusa igihe imyaka yose tumaranye. Urashaka ngahe? Se urashaka ngahe? None ngenda gukuraho igishoro pe. Mbese ute se? Meze neza. None se ntubibona? Mwahujije. Mwahuje. Uyu ni n'umushahara kuva kera. Hanyuma njye. Washyize imisatsi myiza, cyakoze. Umva, reba, yashaje. Umva, reka gabanya, nanjye Yashaje, nkamo ameze ku mafaranga dore i Kigali byabaye nabi no kubona. Amafaranga si ubuze amafaranga wowe. Ngaho ntamo agashoro, wenda mve muri iki gikari cya bosi. Niko amafaranga wayaburiye? Ntamo pe. Amafaranga rero tuba dufite. Mengo ku madolari nk'igihumbi, ndebe ko najya kwa mutangana. Banza ufate aya ngaya. Aya ngaya y'agafanta? Ntabwo usoma agafaranga. Ayo sinahagije turahari. Ayo ni igishoro Oya. rwose. Ni igishoro. Oya, uyu ni Rekana umwana. nawe. Aya madolari. Rekana nawe. Njyewe nishakira amafaranga yo kujya kugura indi misatsi, dore Oh, imisatsi indi nayo misatsi. mfite Imisatsi. Urabona utundi tudolari tungahe? Sinangahe? Imisatsi ni 30,000. 30. Twese twizana kuri phone, ufasha aya ngaya. Mfasha. Ufasha. Kuri telefone. Ni kuri telefone, nta kibazo, ndokandira akanyenyeri. Byumvikanyeho. Ni. Nizere ko noneho bigenze neza. Se urabona byavuyemo? Kandi amafaranga yaguhaye. Ngira ni agashoro, ariko ubu ngubu nguriya agafanta. Reka ndebe. Akira. Ese njye abantu byakamoto. Ubwo aho ngaho ukuremo ayo utega moto. Nta yandi mafaranga nari mfite ari cash. Nzajya kuri banki ejo, nzongera ngaruke nca aha ngaha. Oya, ntabwo uzacana, njye tuzavugana kuri phone. Nzavugana kuri phone, nta kibazo. Nizere ko umeze fresh. None urabona ko nta kintu nsigaranye, ariko wajya Basaje, reka gukabya, nta kintu Okay. usigaranye. Mukomeze muganira ku Mbese byanyu. urafata agacupa kamwe konyine? Oya da. Numara kuwucaka, wowe ubyihorere. Hari ahantu ushaka kujyana mu kwezi, sibyo? Kandi washiriwe. Amafaranga yindi uyafite kuri banki. Mu kanya se wavuze ko washiriwe. Ninjya kuvunjisha, nta kibazo. Cyangwa uracyayafite? Hmm? Uracyayafite ma? Amafaranga se, amafaranga ahari kuri banki, kuri telefone, amafaranga hose ni Ngeze kuri na banki. telefone turebe. Ndaza kukwereka, nta kibazo. Iri hehe telefone? Iri hehe? Ndaza kukwereka, nta ntugire ikibazo. Iyi byaba bosi, ndabizi. Oya, urahita ndakwereka. ujya mu modoka yawe Oya, uncike. ntabwo uri bucike, ntabwo. Oya, Oya. oya. Ngo uraduha amafaranga, ngo ngaho, ngo Dubayi, ngo use turiya tufanta tuguriye niko use tuyamara. Nta mafaranga yari, ntugire ikibazo. Gusa wavuze ko Gusa kuri nyine gutyo nashiriwe, ariko Oya, wavuze ko kuri telefone ariwe uri kwimana. Haguruka. Haguruka uzana telefone Nta yandi iri mu mufuka mafaranga y'inyuma. mfite. Nta yandi mafaranga mfite, nta yandi Oya, mafaranga. hari si uko wavuze. Sinabahaye se, ariko si Urazi ko watugurira agafanta. Nta kuntu rero nta. Reba wa mugabo yagiye umwemerera kumusukira, nishakiraga agashoro. Amafaranga yose ko ni amafaranga yose nayabahaye, amafaranga yose nayabahaye. Mbabarira, wavuze ko uyafite, use usa n'ibyo wivugishwa mu ngaza. Ahubwo izamo umubare. Ntayo. Kizamutara. Barayandiye pe, barayandiye amafaranga y'abandi, amafaranga y'abandi sindishyura ikira. Umva byarengeye se, barariye kweli, barariye kweli, barariye bose. Reka aranyica telefone yanjye, sinzi nde wayitwaye. Uretse Bose ko dushaka ku mafaranga, ko dushaka ku mafaranga. Sinsaba kubwira ndi umuntu w'umugabo. Oya, dushaka ku mafaranga. Nshuti, mujya hano bosi, ibintu twabimubwira. Amafaranga yarashize, nagenda. None ko utatwishyura, nshaka kunyishyura. Abakobwa banyu bakora hano. Abaye bakobwa ko njye nabo nzi. Narashwaye. Uranyishyura nta ufite. Nta yandi mafaranga rwose mfite. Turagukuramo ibintu. None se urabona byose ibyo ngibyo twabimubwira koko? Ubona ibyo ngibyo bose twabimubwira? Mana yanjye, mana yanjye! Bosi ntawe twabimubwira. Yewe! Urumva twajya kubwira bosi ngo babyize gute? Yewe! Kare kare kare, ubwo nyine urihangana. Yose ubu ntabwo reka nkazayaza. Reka reka reka, gusa ibyo ngibyo twabibwira bosi koko? Hoya.